abarwanya M23 bose bahuriye ku bitekerezo yo kwanga umututsi ayo ni ya General james ritard kabarebe yavuze uyu munsi benshi batungurwa nayo abanyekongo bo ibi bintu byabaraje amajoro aho bakomeje n'ubundi bikomamagatuza bibaza impamvu nyamakuru Republika iharanira demokarasi ya kongo itinjira mu ntambara yeruye n'igihugu cy'u rwanda ngo cyane k'abayobozi bacyo bahora bagaragaza yuko bashyigikiye inyoshyamba za mvetra abateye mu gihugu cyabo ibi rero n'ubundi umwe mu bayobozi bakomeye mu ngabo z'u rwanda niwe wabigarutseho ari we general james kabarebe aho yavuze n'ubundi byinshi ku mirwano ikomeje kubera mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo avuga byinshi batari biteze ku buryo ki M23 ikomeje kurwanamo urugamba ndetse n'abakomeje kuyirwanya aho jin rjemes si kabarebe yashimangiye neza yuko abarwanya M23 bose bahuriye ku bitekerezo yo kwanga umututsi umunsi nagirango muzingo byinshi kubyo byo jin rjemes si kabarebe yagarutseho n'ubundi avuga ku barwanya ba M23 ndetse n'ibikomeje kubera mu burasirazuba bw'igihugu cy'abaturanyi muri repubulika iharanira demokrasi ya kongo cyane ko ibi ngibi bije na nyuma y'uko imirwano ikomeje kwaguka ndetse ibintu bikomeje no kuba bibi cyane cyane ko ii byahuriranye no kuba imirwano ya M23 na FARDC yaciye ibintu mu nyengero za sake byose ro mu buryo burambaye reka tubigarukaho kuri gatanu menye ingingo ku akantu ku kandi kubikomeje kujya mbere ndetse nande makuru atandukanye akomeje kubica bigacika hirya no hino cyane ko isi yose n'ubundi ihanze amaso kuri iyi mirwano mu gihe isi yose ikomeje guhanga amaso ku bikomeje kubera mu gihugu cy'abaturanyi genero jemusi kabarebeyo nawe yahise agira icyo atangaza ku bikomeje guhangayikisha isi yose ndetse no ku mirwano ikomeje gufata indi ntera ikaza uko natange mbikubwira uyu munsi nibwo benshi batunguwe n'uburyo ki umunyamabanga wa leta umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga jenero retard james kabarebe yashimangiye uburyo ki iyo witegereje usanga barwanya umutwe wa m 23 muri repubulika Iharanira ya demokarasi ya congo usanga waw, bahuriye bose ku ngengabitekerezo yo kwanga abatutsi ibi bintu yavuze byatunguwe benshi ndetse bibabaza bamwe mu banyekongo aho n'ubundi bibaza impamvu abayobozi bakomeye muri guverinoma y'u rwanda bahora bavuga byinshi ku bikomeje kubera mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo nkaho bibahangayikishije aho n'ubundi ibi babivuga bashimangira neza yuko n'ubundi ibingibi ari byo bigaragaza neza yuko u rwanda ngari rwo rushyigikiye emuventuro mu kubera iki uganda abayobozi bayo badakunda kuvuga byinshi ku nyeshyamba za emuventuro gusa ariko nawe nk'uko ukomeje kugenda ubyibaza uraza gusobanukirwa impamvu nyamukuru jenindujemu zikabarebe yamuteye kuvuga ibingibi ni ingingo n'ubundi yagarutseho kuwa gatatu tariki makumyabiri n'cenda gicurasi bibiri na ubwo abakozi n'abayobozi ba minisiteri y'ububanyi n'amahanga n'abibiro na by'umuvugizi no wa guverinoma bahuriraga mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya mirongo itatu jenoside yakorewe abatutsi jn etad kabarebe n'umwe mu batanze ikiganiro cyagarutse ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi icenda kane cyane cyane ubutwari bw'ingabo zahoze ari za rpa zayihagaritse yabwiye abari muri uyu muhango ko kimwe mu bintu bigoranye kurandura ari ingengabitekerezo ya jenoside ashimangira ko nawatekerezaga ko mu myaka mirongo itatu hari abaturage bo mu buraso yazuba bwa repubulika demokarasi ya kongo bazicwa kubera uko bavutse ati urebye uko bihagaze uyu munsi nyuma y'imyaka mirongo itatu naweari uzi ko ingengabitekerezo izagera gutya ikavumbukira hano hirya mu baturanyi nubukana nk'ubwo yari ifite ufite cyenda kane icyo ni ikikwereka ko igihe ari yose nawe ari uzi ko aba icyo gihe bakanga bakanga gutera gutabara abanyarwanda uko bifashe icyo uko bifashe icyo gihe ari nako bakomeza kwifata nyuma y'imyaka mirongo itatu ibintu bigaragarira mu bubera hariya hakurya muri kongo yakomeje avuga ko jenoside mu rwanda iyo ntabwo izongera ariko urugamba rwo kurwanya bitekerezo rwo ruzakomeza igihe icyari cyo cyose nyuma y'imyaka mirongo itatu inshuro dufite mu baturanyi itugaragariza sorry ishusho dufite mu baturanyi itugaragariza ko ikibazo naho cyagiye abakoze jenoside hano baracyariho bafite imbunda baracyakomeza no kuzihabwa yewe baracyafite n'umugambi wo gukora jenoside cyane ko nabo bahora babyigamba bavuga uburyo uki bagomba kugaruka mu rwanda uretse abanyarwanda bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi icyenda kane ndetse bagahungira muri kongo kuri ubu bakaba bafite n'umugambi wo kuyikomeza general itadi kabaribe yagaragaje ko n'ababafashije bo muri aka karere nabo batarahinduka yagaragaje ko hari igihugu cy'igituranyi atavuze izina cyagize uruhare muri jenoside akorewe abatutsi mu rwanda bigaragara ko imyitwarire yacyo uyu munsi ikiganisha muri uwo mujyo ati n'abandi bafatanyije bo muri aka karere noneho barabasanze ku mugaragaro ni ibintu bizwe ntabwo ari ibanga hari abantu bari hano nk'imunzi zari mu nkambi z'impunzi b'abaturanyi mu mutara za mu mutara za mimuri rukomo ririma mu mayaga nyamagabe abo bose mu nkiko gacaca zabaye hano hari abantu magana atandatu mirongo itandatu bakatiwe n'inkiko gacaca b'ikindi gihugu duturanye bamwe muri bo ni abayobozi iyo babonye uyu munsi bitabiriye igikorwa cy’ubwicanyi cya jenoside kiri hakurya mu gihugu duturanye bigaragaza urwo ruhererekane rw'ingengabitekerezo n'ibyaha bakoze kandi bibi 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 cyane yakomeje agira ati n'abandi bafatanyije bo muri aka karere noneho barabasanze muri make jenero jemusi kabarebe icyo yemezaga ahangaha ni uko abatashyigikiye emuventuwa cyangwa se abarwanya emuventuwa bose bahuriye ku kintu kimwe gusa ari ingenga bitekerezo ya jenoside ndetse no kwanga umututsi jenero ritade kabarebe kandi yagaragaje ko kimwe mu bintu biteye inkeke ari uburyo abantu birengagije ikibazo cya emuventuwa kandi cyumvikana cyane ko barwanira ubuzima n'uburenganzira bwabo ati iyo ubona bariya bantu bose barwanya abitwa emuventura emuventura irwanira iki irwanira kubaho gusa ni nko kuvuga ngo turarwana ngo tubeho Tugire aho twita iwacu tuve mu buhunzi bw'imyaka mirongo itatu ariko tureke no kwicwa kwicwa kwabo kwabo kwaravuzwe kwarama amajwi cyane kuri za yutubu mu mashusho abo bicaga abo batwikaga abo baryaga ni ibintu biri ku mugaragaro ukibaza uti se aba bose isi yose ibyo ntabwo ijya ibibona irabibona ese kuki ibyirengagiza kuba ibyirengagiza rero nicyo gikwiriye nicyo gikwiriye kudukangura nk'abanyarwanda kuko twaraye kuko twiraye kuko turamutse twiraye tutagize icyo dukora natwe byatugiraho ingaruka kugeza ubu bimwe mu bihugu bifatanya n'ingabo za kongo mu rugamba rwo kurwanya emuventura ku isonga haza uburundi na afurika y'epfo nubwo genero leta ikaba arebe nta gihugu nyirizina yigeze atunga urutoki yagaragaje ko ibi bihugu byose hari ikosa byakoze nk'ana bijya kohereza ingabo mu burasirazuba bwa kongo ati iyo urebye ibihugu byaje mu kibazo cy'uburasirazuba bwa kongo ngo bije gutabara kongo ese buri kimwe muri buri kimwe muri ibyo ukibajije uti ujya kohereza ingabo wibajije niba kongo ifatanya na fderiri yakoze jenoside mu rwanda niba se warabyibajije ugasanga ari byo kuki wohereje ingabo zawe gufatanya na kongo kurwanya abicwa icyo gikwiriye kudutera imungenge ariko bakabyoroshya bakavuga ngo twohereje ingabo mu bufatanye n'imibanire hagati yacu na congo uyu ntabwo ari byo ukwiriye kwibaza ukwiriye kwibaza utise se abungu bararwanya barimo baricwa yakomeje avuga ko iyo urebye ibi bihugu byose birwanya mventua usanga bihuriye ku bitekerezo yo kwanga abatutsi ati ikindi dukwiriye kwitondera nuko iyo urebye bariya abantu bose barwana bishyize hamwe ngo bararwanya M23 bose ikibahuza icyo bahuriyeho bariya bose bahuriye ku ngengabitekerezo ya jenoside ingengabitekerezo yo kwanga umututsi ni nacyo kibashyize hamwe niyo leta ikoresha mu kuzana inshuti zose kuzana n'abaturanyi jenoside ikaba aribe rero ibingibi nibyo yavuze byongera gutigisa imbuga nkoranyambaga ndetse benshi bongera gucika uru runduguru ku bw'ibi jenoside ikaba aribe yavuze magingo ya benshi batunguwe ndetse abandi nabo baravuga bubiriraho cyane ko abanyekongo magingo aya ngaya bongeye kubona icyo kwikoma u rwanda barushinja ibikomeye nk'ibingibi nakomeje kugenda nkubwira ariko burya ntitwasoza tutakubwiye indi nkuru idasanzwe aputeti n'ubundi z'uburyo ki ku rugamba byifashe ingabo n'ubundi za repubulika iharanira demokarasi ya kongo efu kuri uyu wa mirongo itatu gicurasi bibiri na makumyabiri n'ine nibwo zabyukiye mu mirwano n'umutwe witwaje intwarwa emuventura hafi y'umujyi wa saki uherereye muri teritorwari ya masisi mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru ikinyamakuru akitwararite cyatangaje ko efaridesi ariyo yabanje kugaba ibitero mu bice bigenzurwa na emuventura byaturutse mu gace ka mugunga gaherereye mu mujyi wa Goma hakoreshejwe imbunda ziremereye zirasa mu ntera ndende umwe mu baturage b'isake we yagize ati guhera saa kumi n'imwe n'igice z'igitondo frdc ziri imugunga zatangiye kurasa kuri antene eshatu za kiruru hafi y'umuji wa sake kugeza ubu ibisasu by'inyeshyamba byaturutse muri mareje biri kugwa isake byari ibisasu bine byaguye muri uyu muji imwe mu mitungo y'abaturage yo yatangiye kwangirika ibintu biragoye muri sake no mu nyengero bitewe n'iimirwano nk'uko iki kinyamakuru cyabisobanuye urujya n'uruza mu muhanda wa goma na sake rwahagaze kandi abashinzwe ibikorwa by'ubutabazi bari basanzwe bajya gufasha abari, abari mu nkambi zitandukanye ntabwo bagiyeyo uyu munsi agace ka mugunga FRDC yashinzemo imbunda niko gaherereyemo inkambi yaguyemo ibisasu ibisasso itariki ya gatatu gicurasi byishe abasivire by'ubuzi atatu batanu umuryango w'abaganga batagira umupaka MSF washinje izi ngabo guteza izi mpfu bitewe n'uko zashinze imbunda mu nkambi